Tugikubitamo tugikwana tujye twitwe twibeta hano muri iyi nyumba. Ndabizi nta muntu urimo. Tujye guterura ya boro kandi irimo sente za tayi. Mwizeye se? Gusa amafaranga baduhereza amani. Bro, muri ino minsi ndi gukunda rare. Iyi boro nayisanzeyo nakurya. Bro, funga umunwa mani, kigaruke bro, gahunda ndayizi, twibetemo uri kubanya amagambo. Hano ndimo numva urufunguzo ruvuniye. Sani supanesi cyangwa inyuma? Ahubwo kugira ngo dusakuze cyane abaturanyi batwumva, reka twakwame twibete ijya mu gikari, barabizi turi bubonemo inzira. Bro, mbonye hano hirya nta muntu urimo, ariko uva ukuntu tujya kugira ngo kugenda kuri sisiteme runaka. Ndabyumva. Ubu wakwambye igitelefone cye cyongera gusona nka cya gihe tujya kwiba kwa cya kijamo. Nayifunze mani. Kandi ugende gake udasakuza imbwa za hano zumvisha amanuru cyangwa urisonore na telefone, ewa ni iti kurya ijisho. Mwana, imbwa se zirahari koko? Iyo hano naho zirari zanaganguje ibyuma. Bro. Ariko bro, njyewe ngize n'ikibazo hepfo iyi ngiyi, nakagombye kubanza kujya kugikemura kugira ngo duterure rero abandi neza naho tutaza kuraburiza nka cya gihe. Ariko mwana, inda yawe nayo irandaburiza ubwo. Ntabwo ari idamani, noneho hepfo iyi ngiyi ndashaka kuyituma. Nakubwiye ngo ntacyo najyanye umuzigo, ntabwo wahanyura musaza. Kandi wibuke ko ari njye wabyutse nyuma yawe mani, nakagombye kunnyara, urabizi nabyutse Wanyura nyuma ariko yawe. gira vuba nanjye. Noneho wowe uca hirya gutya ugenda ujye gucunga za mbwa kuko zirari zatera ibyuma birenze. Uca hirya noneho ugenda ikoze muri tuwarete. Noneho ukuntu hano ni umunyenga birenze, ye baba we! Noneho si ukunya gusa, njyewe nkimara kugeramo nta nubwo nahise mfata ngo ngo kwituma, harimo ikintu bita inote, harimo n'amaraso, usika kudunda ukagaruka hanze wiga. Ibintu bwe ni serious. Umva bro, twumvikane, wowe ikomemo hano muri tuwarete, ibindi urabimbaza waje. Amafaranga arimo menshi. Iyo noneho si ukunya gusa, wowe ukimara kujyamo harimo arasohora ziragukwiye tugaruka. Nanjye boro sinazi harimo amafaranga. Wowe kiravuga mani ko ribara. Kunyura muri tuwarete z'abakire birakapfutse, byari binkoze. Ziriya nizo rasoro nakubwira, ubwo rare twanayihase. Ufashe.